Nshuti muteze amatwi at Bright. Ubu show yacu ni iya mbere dutangiriyeho. Njyewe nitwa Mr. Gatogo. Uyu nguyu ni Mr. Gatogo na Mr. Maturi. Nkuko mubizi, at Bright ni group imaze igihe kinini kuri Phoebe. Gusa nta kintu kimwe yageraga cya video kuri Tobi ukomere mubi. So nigeze kubona akantu karababaza cyane. Ayo uri kukibona ntabwo wowe ukabona uzi ko ndareba wowe kuri kamera. Njyewe ikintu kimbabaza cyane nuko ntugiye kure. Nasa nabi reka nkoreshe nk'umugewe nakunze Miss Rwanda. Ngombwa ki Mr. Gatogo? Nakunze Miss Rwanda. Ubwo uzamo kujya urukundo. None se reka nkubaze ikibazo cyane ikintu batubangamira. Ni gute hatada uburenganzira bwacu? Urumva njyewe njye nakunze Miss Rwanda iradukunda Liliane. Arangije ngenda narira banga kumuma kandi ejo bundi umukobwa yararize kumva yararize ashaka umuhungu wewe ako macu ubundi uguze ubwenge yararize ashaka umuhungu. Umuhungu wewe bamukunda Yannick mukunze ntabwo yashakaga ntabwo umukobwa yarize amushaka. None njyewe ikintu cyambabaje narangiza nshaka iradukunda Liliane ngo nibura mpobere biranga. Ariko ufite nimero y'Imana? Yewe nimero y'Imana urayishaka? Nimero y'Imana reka njye kuyihamagara niyita gukupa kuko ahubwo yashyiriramo iyi hari icyo utazi hari icyo nabonye ahubwo twakora ibyo ngibyo nta kigenda. Oya reka mbanze mpamagara Imana. Ngira ngo ndahamagara Imana. Mana misteriye twe baratwiba abahungu baratwiba. Ngira ngo ndamubwira ibyo dukora. Ejo bundi umuhungu yaba. Yampaye. Iciyeho shiko. Gatogo. Iciyeho. Alo. Ego mana ni Mr. Gatogo uturuka muri Ati Bright. Mfite ikibazo. Ndabizi nubwo utarimo kunyitaba ariko ndabizi uri bwumve nyuma. Njye mfite ikibazo. Urumva mfite ikibazo. Nakunze umukobwa ariko ni umukobwa mwiza cyane. Bamwita Iradukunda Liliane. Ego ni Miss Rwanda w'igihugu cyacu. Ariko mwana njyewe mfite ikibazo. Ego urumva ejo bundi narangiza cyane ngo nibura abantu bakwira dukundira hano musuhuze barabyanga. None se mwana njyewe reka nkwibariza ikibazo. Urumva reka nkwibariza ikibazo. Mana, gute hari umukobwa warize ashaka mukunzi Yannick akamwemerera? Urumva? Akaba ndashaka mukunzi Yannick. Bagahita bamuzana akamusohoza. Urumva? Mana kuki? Ni mana nanjye nyivugishe. Kuki uwo mukobwa bamukemurira ikibazo njye bakanga kunkemurira ikibazo mu mwaka kandi ndi mwiza? Dore nanjye nyibaza. Maretse uzayibaza wapfuye. Urumva? Ndayibaza napfuye se ubu uzanyibaza kuyivugisha? Mana kiragusakuriza ndareka nkwihere ibibazo nyuma. Mana ndashaka ibintu ibyo. Urabibona? Reka. Icya mbere ni iki? Ubwo sinakumva.
Mana icyambere ni iki? Urumva? Nukumva, urumva? Nibura imyaka itanu kuyo nzamara. Wabyumvise Mana? Aha, icya kabiri. Icya kabiri, urumva Mana? Nukunyemera nibura misi Rwanda, urumva? Niba yaranze no kunsoma, urumva? Niba yaranze no kunsoma, urumva? Aka password akoresha kuri telefoni, urumva Mana? Wanyumvise password akoresha muri telefone ye akajya nibura akaba ari akabizo urumva mama akajya akuramo password ye abanje kunsoma yego mama yego mama icya gatatu mama urupfu yari buzake nzapfe sawa abo ntabwo bizi warasize reka nkwibwire ikintu kinyuranye ahubwo tugiye gukora urabona turamutse tubaye abashinzwe uburenganzira bw'ibinyabuzima ariko noneho ibi biciye bugufi wabere uzi amasanga apfa ku munsi ahubwo se ni ibyo gusa twebwe tugiye kuba abaharanira uburenganzira bw'utunyamaswa duto bakikije utunyamaswa duto nk'amasaza apfa ku munsi ni menshi imibu ipfa ku munsi ni myinshi urumva wera ujye uvuga imibu uzi inshishi zikongerwa mu mahanga ntumvire imigishi ivuga umuzindo niba wari mu kabari ukuntu babwiye tugenda amahoro iyo tuzagenda twambara amajire twambara ibintu byose tugende tubarura buri rushishi rwakongera mu muhanda buri rushishi rwakongera mu muhanda urumva ariko iyo urasize ariko wowe ko nta minisiteri y'ibidukikije ibaho uzabimererwa nande ibyo byose minisiteri idukikije ireba ibinyamaswa binini abantu ibiti urumva ariko wari wumva minisiteri yahaniye uburenganzira bw'urushishi wari uzariho ibinyenzi bipfira mu matora ndetse ntabwo ari ibinyabuzima ariko ntabwo minisiteri ibizi uzi tubashe uturemwa buri munsi uzi imiti y'imbere biremwa buri munsi ubwo si ibyo byose bazi ko ari ibinyabuzima ariko imana ijya kutubaza amatora byinshi ahubwo turebe umushahara wacu tuzamuka ahubwo reka mubwire kuko buriya imbeba buriya bayirenga buriya ibi ngibi ijya kurya imbeba ibanza kubirya urabyumva hakongeye buriya icyo naba nakubwiye ni ukuzajya kubarega kuko icya mbere isazi uyica itakuriye imbeba ntiryana urushishi ntirumana ntabwo umva mubwire mubwire uzi uburyo imibiri iryana birakurumye biraryana ntabwo tujye tuyitaza kuko ugiye kureba imibiri iryana n'intare iraryana kandi ibyo bikaba bikunda uvuze ntare reka turekere ubona ko ahubwo cyane tujye gukora twebwe mu bibazo uri buture imana ndabizi imana iri bunyumve mu kanya nange ndayihamagara mu bibazo uri buture imana urumva yayo yayise wowe wayumva yose si uyifite mu bibazo uri buture imana witure n'umushahara wacu ibyo tugiye gukora uri umusore wawe wenda mpangara ugasigira akazi ubwamubira akazi ahubwo birakomeye cyane imana izatugira umushahara usigira byose se ejo muri pasiteri yarambwiye wowe ndimo gutura utu utajya unasenga noneho ntabwo naturaga yo mu rusengero nahaye umuntu wari ufite ikibazo ntabwo bita gupfa pasiteri arambwira akubabarira pasiteri arambwira ngo ntabwo ujya nura mu rusengero ndabona se kwa ubundi amafaranga gutura mu rusengero nayiki ngo nyine ngo ni icya cumi cy'amaturo nyine cy'imana ngo tugure amafaranga n'ay'imana ese imana tuyiha amafaranga ceceka ariko wumve uko byagenze ndetse imana tuyiha amafaranga imana muyiha amafaranga ikabakubira kenshi ngo byitwa ko ari amaturo n'imisha mamukorera ndabona se kwa ubundi ko imana tuyiha amaturo ubundi wemera ko imana igira byose ese mama yibye arambwira ngo igira byose ni nayo itanga byose none se mpande pasite niba imana igira byose ngira ngo najya gufata udufaranga twanjye turi nabwo irayiha kandi yarusha si itanga ayo mafaranga se nayo mafaranga se irayakeneye kandi iyafite pasite ni ngombwa mpaka ariko reka mubwire ukuri maco maze iminsi agatogo pe reka dusoze ikiganiro urumva reka dusoze ikiganiro ariko nitugaruka muri sitade